bazaniye rero inkuru idasanzwe, inkuru nziza cyane. Impamvu nyita nziza ni uko bombi babiri uko ari babiri barabyemeranyijwe, babihisemo babishaka. Ni inkuru rero iri kuvugwa hagati ya Safi na Judith, aho noneho kera kabaye bashyize bagahabwa gatanya. Aba bantu bose bombi bari babishatse, bari babisabye, ariko twibukiranya ko umuntu wa mbere watangaje ko mugenzi wamunaniye yari Safi Madiba. Yango dusubiye inyuma igihe bakoraga ubukwe cyangwa se na mbere yaho, biri mu bintu bitavuzwe rumwe kuba Safi nk'umuhanzi, umusitari, umusore mwiza, agira gutya akaba ati mfite umukunzi witwa Judith. Abenshi bavuze ko kabisa atari ibintu bijyanye neza, ntago bari bajyanye kuri kote yo kuba byari bitunguranye, kuri kote yo kuba umuntu nka Safi abantu bari bizeye ko wenda azashaka umukobwa umeze nk'umumisi. Ntago rero abantu byarabatunguye cyane kumva ko Judith, umukobwa w'igikara cyiza rwose, ari we Safi Madiba abengutswe. Kugira ngo rero nyuma byaje gukomera kuko abantu barashyira babona ko bya bintu ni impamo, ni ukuri. Hatangira kujya amafoto hanze yerekana bari mu rukundo bose bimeze neza, ndetse n'igihe cyo gusezerana kiragera imbere y'Imana. Ariko bivuga ko Safi yifuje yuko basezerana, ngira ngo nkosoye gatoya, ntago basezeranye imbere y'Imana, basezeranye imbere y'amategeko. Bivuga ko Safi ari we wifuje ko basezerana imbere y'amategeko gusa, cyane ko hari gahunda y'uko bagomba guhita babana. Ariko mu mibanire yabo umwe yabaga hanze, undi akaba mu Rwanda. Ari naho abantu benshi bavuze ko Safi yaba yishakira visa yo kujya hanze. Biravugwa. Ibyo rero byavuzwe ntabwo byaciye intege couple y'aba bantu. Barakomeje bafatiraho rwose, bafatiraho urukundo, basura amafoto yerekana urukundo bahekanye, mbese ibintu ari sawa. Amafoto yo mu murenge ari sawa. Ntago byatinze rero bahise bajya kwibera hanze. Ariko mu kuba hanze, imyaka yarashize, nta myaka myinshi ariko yanashize tubyibukiranya, hahise hatangira inkuru itari nziza yuko Safi ashobora kuba asuzugurwa mu rugo rwe, ndetse aho bavuze ko yanarajwe hanze rwose, umugore yamukingiranye ati ntiwinjira. Safi arara mu modoka. Safi rero akigera hanze yakomeje kwikorera umuziki we, akomeza guhanga rwose ibintu byiza cyane. Ariko nyine bigakomeza bivugwa ko umubano wabo utameze neza. Ngira ngo umubano wabaye mubi kugeza ubwo bumvikanye bo ubwabo kuba bakwaka gatanya. Ariko umuntu wa mbere wayishatse yari Safi Madiba, ndetse biza kumenyekana nyuma ko uwitwa Judith yamwimye neza gatanya, neza. Ese yaba ari iyihe mpamvu Judith yangaga kumuha gatanya? Judith ngira ngo nyuma yuko akomeje babana gutyo, babana nabi, yaje kuza mu Rwanda. Bivugwa ko ashobora kuba yakoze campaign yo kuvuga ibya Safi, yo kumusebya, aho rwose bavuga ko ashobora kuba yarishyuraga abanyamakuru kugira ngo bamusebye, bavuge ko ari Safi wateje ibibazo, ari we rwose wamubaniye nabi. Ibyo bintu murabizi byarazengurutse pe. Safi ntagashobotse, Safi ntaba mu rugo,
bikavuga ko rero nanone umugore wa Safi, iyo Judith, ari mu bantu bakunda kamera kubi, ari mu bantu bakunda spotlight, ari mu bantu bakunda kuba yanyura imbere y'amaso y'abantu, aho mu biganiro byinshi yagiye akora yagiye abaza umunyamakuru atari ku ubundi mubi gute, ubundi akanahaguruka ati murebe ubundi mubi koko. Ibyo rero bikemeza ko ashobora kuba yarashakaga no gukomeza kuba umusitari mu matwi y'abantu, akaza agasebya Safi, ngira ngo Safi nawe yigeze ayisobanura. Ibyo rero reka two kubitindaho, ahubwo reka twigire ku byabaye, ngira ngo ni ku munsi w'ejo aho urukiko finally rwashyize hanze, rwemeye gatanya y'aba bantu, ndetse hahita hakurikiraho ibyo kugabana imitungo n'iki, aho umugabo rwose witwa Safi ubu ngubu yahise yegukana inzu iri muri Kigali nyuma yo gutanga. Gusa mbere y'uko tujya muri ibyo, nabibutsa ko ubundi gatanya yibaye, abantu nyine bumvikana uburyo bazagabana ibyo bari batunze, kuko buri wese aba agiye ukwe n'undi ukwe. Muri uko kugabana rero ngo barebye Safi basanga ikintu afite ni indirimbo ze. Ikintu cyonyine Safi afite kuri ubu ngubu ni indirimbo ze, nicyo kimwanditseho. Aho rero bavuga ko mu kumvikana, ngira ngo bari barumvikanye na Judith ko ibijyanye n'umutungo w'indirimbo byo azabigumana. Hanyuma rero bakomeza bagabana aho bageze no ku nzu iri muri Kigali. Ibyo ari byo byose birumvikana, wenda bayiguze bafatanyije cyangwa se wenda nini ya Judith gusa, ntawabimenya. Ariko igihari cyo nuko nyuma yo gutandukana, aba bantu uburyo biri kugaragara ko ibintu byose ngo bari barabiganiriyeho, barabyumvikanye, birashoboka ko kimwe mu bintu abenshi baketse bishobora no kuba ari cyo. Abenshi bari baketse ko bishoboka cyane ko bakoze iriya deal yo gusezerana kugira ngo Safi abashe kwigira Canada, kugira ngo rero abatekereza ibyo ngibyo baramutse bumvise uburyo buri kintu cyose bari kukigeraho, ukumva ngo barabyumvikanye uburyo bizagenda, bagera kuri Judith ugasanga yagiye akora ibiganiro rwose yisekera nta kibazo, nta ngingimira, ntaki. Bigaragara ko ibyo abantu benshi bakeka byanashobora kuba ari byo. Ariko tugarutse inyuma nanone, umuntu bita Safi ngo kuva na kera yari umuntu ku ifaranga rwose, abyumva cyane, arikunda cyane. Hanyuma aza guhura na Judith, yamurabutswe ati uriya mukobwa kwanza ashobora kuba afite amafaranga. Biza kuboneka ko bakomeje nyine kwiyegerezanya, Safi yegereza Judith rero nk'umuntu ngo wari wararebye indirimbo za Safi akamukunda cyane rwose. Birangira bibaye barakundana nyine. Ariko bikavugwa ko Judith kuko ashobora kuba yarakunze Safi, avuga ko Judith ashobora kuba yarakunze Safi, ndetse rwose bakaba barageze ubwo basezerana ivangamutungo risesuye. Ngira ngo murabizi mu Rwanda abenshi basezerana ivangamutungo risesuye, ari naho mpera mvuga ni se kuki byabaye nk'ihame, kuko ibi bintu gusezerana ivangamutungo risesuye ntabwo ari cyo cyonyine n'irangamimerere basezerana, kuki abantu ari byo bahitamo. Ngira ngo abenshi ntibazi ko mu gusezerana ivanguramutungo nabyo harimo inyungu nyinshi cyane. Reka twikomereze. Kubera rero batanze ikirego ku bwumvikane mu rubanza rw'ubutane,
baciye urubanza bavuga ko aba bantu bombi bumvikanye ko imitungo buri wese yari afite mbere ayigumana. Judith akagumana ibyo yari afite mbere yuko abana na Safi, na Safi nawe akagumana ibyo yari afite mbere yuko abana, nyuma yuko mbere yuko abana na Judith, ndetse harimo ngo n'ibihangano bye, harimo n'ibihangano bye. Bakavuga ko no ku bijyanye n'amadeni, amadeni yose buri wese yari afite mbere ayagumana akazayishyurira ku ruhande rwa Safi ndetse no ku ruhande rwa Judith. Urubanza rero rukaba rwaciwe ruvuga ko imwe mu mitungo bashakanye harimo inzu iherereye Kicukiro Gatenga yegukanwa na Safi Madiba, naho undi mutungo ubarizwa Kimironko ukegukanwa na Judith. Ibi byose rero bikerekana ko bashyize bakavuga bati turi abantu bakuru, reka twumvikane, umubano wacu biragaragara ko utazakomeza, utazanashoboka, reka twumvikane two kurushyanya, nubwo habayeho akantu ko kurushyana ku ruhande rwa Judith, ariko byarashyize birakunda. Aba bantu bakaba batanye mu buryo bwemewe n'amategeko. Safi Madiba yemerewe gushaka umugore, Judith yemerewe gushaka undi mugabo. Wakwibaza rero uti uyu mudamu witwa Judith ngira ngo ntabwo ari ubwa mbere atandukanye mu mibanire. Ukibaza uti se ubundi gusezerana mu mategeko byemerwa inshuro zingahe? Ese ni inshuro 100 ushobora gusezerana wongera utandukana, wongera usezerana wongera utandukana? Kuko birasa neza naho uyu mudamu ashobora kuba gutandukana ari ibintu amenyereye cyane. Reka dusoreza aha rero, mbashimira cyane gukurikirana Iwapati TV. Uko byagenda kose Judith na Safi ubu baratandukanye byemewe n'amategeko, buri wese yaciye n'undi ye. Reka mbifurize kugubwa neza, mukoreshe subscribe, share, like, comment, ubundi dukomeze tumere neza, dukomeze dusangire ubumenyi, dusangire ibitekerezo ku bintu biba bivugwa hanze aha ngaha. Murakoze cyane.